Amamagara umunsi wa kabiri arambura. Abantu babaye benshi. Noneho ku munsi wa gatatu ajya gusura yari yagira ngo musobanure zanzozi zo kuroturibwa n'imbwa. Ajya gusura uwari fiance we ngo bapangaga ubukwe. Agezeyo icyamubayeho umwe yitaga fiance we yamusabye ko baryamana kuko umukobwa yubahaga Imana arabyanga amufata ku ngufu. Icyavuyemo yamuteye inda na sida icyarimwe izina rya Yesu wabyumvise noneho hampamagariye tuvuganye ampamagara afite amarira menshi arambwira ati iyo nkubona inzozi na rose ukazinsobanurira ntago mba ndi mu ngaruka Imana igukureho uwo mwuka imbaraga z'igikomere Imana igukize imbaraga z'igikomere ibikomere watewe n'abantu utatekerezaga ko bashobora gukomeretsa umutima wawe uyu munsi ukaba waratakarije icyizere abantu bose kubera ibikomere reka rero twinjire mu busobanuro bw'inzozi birashoboka ko mu nzozi tugiye kuvuga uraza gusangamo izo wigeze kurota ambwira ngo amaze imyaka 5 papa wabo apfuye bamushyinguye Hanyuma arambwira ati kuva yapfa buri joro araza akansambanya yambwiye ko nta wundi mugabo nzashaka ari we mugabo wanjye none ndarushye ndumva gupfa bindutira kubaho bakunzi ba Give Up TV turabasuhuje tubifurije amahoro y'Imana tubifurije kumera neza aka kanyusha kuri mu bihe tameze neza cyase bitakuryoheye ariko turakubwira ngo wihangane uri muri bibi ariko ntago uri mu bihe byose ko nkunda kuvuga kubera yuko ejo bushobora gucya ugasanga noneho byemeye na uraseka hanyuma ndabasabye ngo mukore subscribe narakoze cyane kuduha ikaze kadusuhuze abadukurikiranye bose aho bari hano hafi ndetse na kure kuko Imana yaduhamagariye kubwiriza ubutumwa ku isi yose rero turabashimiye mwebwe mudukurikirana kandi dushimiye namwe mwaduhaye ikaze kugira ngo tuganire Imana ibahe umugisha nitwa Pastor Peter na nishimiye kubana namwe Ya urakoze cyane ku kibazo cyiza ubajije ubwo nsuhuje nabo tuziranye ahandi hose bakunda kumbona wenda mu busobanuro bw'inzozi ariko nanabamenyeshe ko atari wo muhamagaro wanjye gusa cyangwa se siyo mpano ngira gusa ngira n'izindi mpano nyinshi rero nishimiye kuba hano umuntu uri buze kuba twarahuriye ahandi mu nzozi akabona duhuriye naha mu nzozi akomeza aryoherwe akomeza aryoherwe cyangwa se asobanukirwe kubera ko umuntu ashobora kuba atuye hano ikabuga akatsi imodoka cyangwa agatega akajya gusengera Nyarugenge kuri ADPR abaciye ku nsengero nyinshi cyane kuvuga ngo rero tutahuriye ahandi tukaba duhuriye hano ubwo naho ufashirizwa ahangaha Imana iguhe umugisha kibazo warumbajije kivuga ngo byavuye he byaje gute Imana yatanze impano nyinshi mu bantu yahamagaye kugira ngo ibakoreshe njyewe rero uburyo gusobanura inzozi byaje ntabwo ari ibintu ubundi bimaze igihe kinini maze igihe kirenga imyaka 12 ndi umushumba ariko nyuma yaho najyaga ndota ibintu ndose bugacya mu gitondo nkabibona kopi nkuko nabirose nahise mbona ko muri gihe hashobora kuba harimo impano napfukiranye ishobora kugirira umumaro isi yose hanyuma kandi bake babashije kumbaza nkabasobanurira
kenshi nkasanga bihuye nibyo barose cyangwa se n'ubuzima basanzwe banyuramo hanyuma ntangira ntanga iyo message kuri radio umucyo hanyuma ntangira kujya ku macano hanyuma abantu bose bagafashwa kandi nkabona ko bifite umumaro imana iguhe umugisha hanyuma uyu munsi twatekereje kugira ngo uze tugutumire uzuganiriza abakunzi ba Give Hope TV abashyana basanzwe kugira ngo tuze gusangirira hamwe uwo mugisha cyangwa se uwo mugisha umwe mu mpano Imana yaguhaye hari abantu bajya bibaza yuko iyo usenga hari inzozi zikunda kuza cyane cyane iz'ubusambanyi cyane cyane mu nzozi ntabwo nzi ko bikunze kuba ku bapagane gusa nabasenga niba hari bijya bibageraho hari abantu basenga bakubwira ngo narose ndi gusambana ese ubundi buraba byatewe n'iki urakoze cyane gusenga umuntu ashobora gusenga ariko mu rundi ruhande rumwe aboshye afite izindi mbaraga zimuboshye ntabwo abarota basambana ubwo wese winjiramo nuko ari icyo bajije turaza gutanga ubusobanuro muri detail ntabwo gusenga abasenga bose siko babohotse hari abantu basenga ariko baboshye hari abantu basenga bafite izindi mbaraga ziboshye ubuzima bwabo hari abantu basenga ariko bakaba basenga bya kinyedini gute urabona haje ikoranabuhanga niba umuntu yiriwe areba ibyo bintu ku matelefone ntumbwire ngo nabiraramo ngo nabadayimoni bamuteye oya ahubwo araye mu byo yiriwemo no kuvuga ngo hari imbaraga nyinshi zishobora kwata ku muntu usenga turaza kubirebera hamwe bitari n'ubusambanye gusa ubutaha nitugaruka tuzavuga no ku buryo imigozi iboha umuryango ishobora gukurikirana n'umuntu kandi asenga kandi ikamugiraho ingaruka ni impamvu nyinshi zitandukanye zishobora gutuma umuntu usenga ashobora kwisanga mu nzozi z'ubusambanyi mane go mugisha hanyuma twari tuvuze yuko umuntu yaba umukristo cyangwa se umuntu usanzwe bishoboka ko yarota izo nzozi utubwiye yuko ushaka kuba umukristo ariko utarabo muri make ufite indi migozi ikigukurura hanyuma utubwire ko hari igihe bishobora kuba ngombwa ko wabibonye kuri social media izi YouTube ziriho zirwa zibyasasa wenda ubwonko bukaza kubikugarurira nk'inzozi nk'abantu bo mu cyaro batagira access kuri izo social media cyangwa ahandi hantu ushobora kuba babibonye ko hari igihe usanga wenda bakubwiye ngo ihane gusambana ukibaza se ko ntasambanye byagenze bite noneho ugasanga wo bihuje wenda n'ibintu runaka ujya urota kuri ba bantu ndakuvuga bo hirya wenda batabashe kubona izo social media ugasanga bababwiye yuko wenda hari imyuka igi batera ikaza kubasambanya kandi wenda urumva we ntabyo yabonye ntiyanabikoze ese nabyo ni ya migozi ikibakurura Of course ni amigozi kuko hari imiryango ibifite za karande zijyanye n'ubusambanyi cyane ibikomeza gukurikirana ubuzima bw'umuntu donc uwatumye twinjiramo nifuzaga ko wenda twaza kugenda tuvuga kuri buri zimwe noneho tukarushaho gusobanukirwa kuko bimwe mu byo uri kumbaza abantu benshi umuntu arakubwira ati giye mfite ikibazo cy'abagabo bijoro hari umudamu cyangwa ari umukobwa mfite ikibazo cy'abagabo bijoro bimbayeho imyaka myinshi ndasenga niyiriza ubusa ariko ntibikunda ibyo byose rero nibyo turi buze kureba mu busobanuro tugiye gutanga hano urakoze cyane reka tubanze dusenge turagushimiye mana data wa twese uri mu ijuru wagize neza kuko wadukunze urukundo rukomeye uyu mwanya tugiye kuganira kubusobanuro bushobora kubohora umuntu akagira aho ava kandi akagira aho agera mu buryo bw'umwuka izina ryawe nirihabwa icyubahiro turasabye ngo umwuka wera aba ari we uyobora ntabe ari ubwenge bw'umuntu ahubwo bube ubwenge bw'Imana kandi umuntu wese uzakira iyi message izagiraho imuvana igire naho imugeza uwo iyi message iri busange mu mwijima uwo mwijima awusohokemo mu izina rya Yesu
imbaraga z'umwuka wera zibohora ubwoko bwawe. Turagushimiye kugiye kubana natwe no kudufasha. Watangiranye natwe kandi uraza gukomezanya natwe muri byose. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Reka rero tu twinjire mu busobanuro bw'inzozi. Birashoboka ko mu nzozi tugiye kuvuga uraza gusangamo izo wigeze kurota cyangwa se izuma z'igihe kinini urota ntumenye ubusobanuro. Izurota zikagukonfuzinga, izurota ukabaza abantu bakagusobanurira mu buryo ushobora kuba nawe utari kumva neza cyangwa se ukumva ntaho bihuriye n'ibyo urota bitewe n'ibyo. Hanyuma kurota uragiye ingurube cyangwa ikurya mu buryo bw'umwuka bisobanuye ko Imana igushinja kudasenga, kutaba mu masengesho yo kwiyiriza ubusa, cyane cyane aho ngaho abanyamwuka bo barabyumva. Hanyuma kurota wibwa telefone cyangwa se igwa muri wese, dayimoni iba igiye kukunyaga intwaro y'amasengesho, intwaro yo gusenga. Iyo wose wibwa telefone, si igisobanuro cy'uko iyo wari ufite ejo bazayitwara, ahubwo niba uri umunyamasengesho, Satani arashaka kukwiba intwaro yo gusenga warwanishaga. Kandi murabizi ko umukristo iyo yamaze kwibwa intwaro yo gusenga, Satani aba yamushoboye. Hanyuma kurota utambaye inkweto cyangwa zaratobotse mu buryo bw'umwuka, umwuka abagushinja ko utavuga ubutumwa cyangwa se uterera abapagani imbuto zikwiriye abihanye. Icyo bisobanuye? Hanyuma kurota unywa itabi cyangwa se unywa inzoga. Hari ukuntu nk'umukobwa ashobora kuba afite fiance wiwe, yajya kubona cyangwa se umusore afite fiance we, urugero yajya kubona akabona rusa ari kunywa inzoga cyangwa ari kunywa itabi, kandi babana muri korali cyangwa se babana mu murimo w'Imana runaka, agahita avuga ati ndamuretse mpisemenya ko ari umusinzi, mpisemenya ko anywa inzoga. Dukunda guhura n'ayo makese menshi. Ntabwo bisobanuye ko ari umusinzi unywa inzoga cyangwa se anywa itabi yabiguhishe, ahubwo umwuka wera abagushinja kugira amagambo adahesha Imana icyubahiro. Ngikunda kuba mu magambo adahesha Imana icyubahiro imbere y'Imana, ugaragara nk'umusinzi, ugaragara nk'umwatayi, ugaragara nk'umwanzoga. Icyo bisobanuye? Hanyuma kurota indege iza ikagwa iruhande rwawe, kugwa bisanzwe cyangwa se ukayinjiramo. Indege urayibona yaba helicopter cyangwa se indege isanzwe, bisobanuye ko uba ugiye kubona ubutabazi bwihuse Imana yohereje ku buzima bwawe. Hanyuma kurota abantu cyakindi mushiki wacu yatubazaga, abantu barota ibintu by'ubusambanyi kuri iki kintu kijyanye n'ubusambanyi. Aho yatubazaga ni impamvu umukristo ashobora kurota asambana. Abantu benshi bakunda guhura nabyo cyane. Twasobanuye ko aba ari igicaniro cyawe cy'amasengesho kiba cyarazimye. Imana ibikwereka ko igicaniro cyawe cy'amasengesho cyazimye, ukwiriye gusenga. Donc ntabwo umukristo akwiriye kurota inzozi z'ubusambanyi. Ntabwo umuntu ubana n'Imana akwiriye kuba arota ibintu bijyanye n'ubusambanyi. Bigaragara ko hari igicaniro cyazimye. Swat, hari abadayimoni bo mu muryango w'iwanyu, umwuka w'ubusambanyi, karanda y'ubusambanyi ba mu muryango w'iwanyu ikugendaho itarakurekura, ukwiriye gukorerwa deliverance kugira ngo uwo mwuka utandukane n'ubuzima bwawe. Hanyuma rero aho ngaho ntabwo biba ku bagabo cyangwa se ku bagore gusa. Dukunda kwakira abantu batubwira bati jyewe ibyo bintu mbirota kandi ndyamanye n'umugabo wanjye cyangwa se n'umugore wanjye, kandi nta dayimoni y'irari mfite, ariko ibyo bintu kenshi mbyisangamo. Niyo mpamvu rero turatanga nimero tuze kugufasha. Imana ikubohore kuri uwo mugozi. Niba ari karande zo mu muryango w'iwanyu Imana igutandukanye nazo, niba ari igicaniro cyazimye Imana icyonyegeze yongere cyatse, niba ari dayimoni y'igini
bagushingiye ritandukane n'ubuzima bwawe ari giye bino bintu abantu batemera ko bibaho nababwiye ko natangiye gusobanura inzozi kuri radio mucyo hari giye kimwe navuye kuri radio umwana w'umukobwa aramamagara arambira ngo amaze imyaka 5 papa wabo apfuye bamushingiye hanyuma arambira ati kuva yapfa buri joro araza akansambanya yambwiye ko nta wundi mugabo nzashaka ari we mugabo wanjye none ndarushye ndumva gupfa bindutira kubaho hanyuma mubaza isaha uwo muntu azira bitasobanukirwa ko atari papa we n'umudayimono za wiyambitse ishusho ya se dushiramo reveye turasenga turi wa mudayimoni yi muri saha twi muri saha kwasenze amasengesho yo kubohoka nk'amezi nk'abiri nk'atatu Imana iramubohora wa mudayimoni aragenda ubu ngubu ndatekereza amaze kubyara kabiri rero ibyo bintu birashira bino bintu byose ibibi bikurwaho ibyiza tugomba gusenga tukabihoza Imana ikabisohoza uwo mudayimoni ubusambanyi akava ku buzima bwawe hanyuma kurota umukororombya ukuzengurutse bisobanuye ko ari uburinzi bw'ijuru Imana iba izanye kuri wowe n'uburinzi bw'ijuru bukuriho hanyuma kurota perezida wa Repubulika yagusuye cyangwa se ukarota pastor wawe yagusuye uvuga utuntu tw'amafuti usaba ikintu gikomeye kizagira umumaro mu buzima bwawe hanyuma iyo ari madamu wa perezida wa Repubulika wagusuye ni marayika Imana iba yagutumyeho hanyuma kurota wambuka ikiraro kikagucikiraho utambutse kandi abandi bamaze kwambuka ugasigara bisobanuye ko inzira y'umugisha yari iri imbere yawe satani abagiye kuyikuriganya hari igihe ugiye guhura n'umuntu w'umugisha hari igihe ugiye guhura n'umuntu w'umumaro hari igihe ugiye kubona akazi k'umugisha warota izo nzozi ukajya kubona ukabona bya bindi watekerezaga nk'amahirwe biciye mu myanya y'intoki n'umwuka wo kuriganywa inzira y'umugisha Imana yari igiye gufungura imbere yawe aha hanyuma kurota inzoka ikuruma cyangwa sukarota urwana nayo ikagucika utayishe n'umudayimoni w'umuriganya nawe ubuje kuriganya umugisha wawe inzozi nyinshi muri zingizi tuba twaragiye tuzirota tukagenda tubona ubusobanuro bwazo cyangwa se wazirose yazitubwira twamubwira ubusobanuro agasanga nibyo agasanga rimwe na rimwe yise ahagaze mu ngaruka za zanzozi ya rose nigeze kurotera umumama ndamubwira ni na rose mbona inzoka y'umutwe munini irimo igenda muri fondation y'inzu yawe hanyuma ngiye kubona mbona irimo iragenda itandukanya amabuye yubatse fondation y'inzu yawe ndamubwira ntusenge kuko atemeraga ibintu byo gusenga arapinga ibi umubwira n'ukuri hashize igihe gito cyane urugo rwe rusenyuka mu buryo atatekerezaga ntabwo izi nzozi nzimurotera yabonaga ibimenyetso by'uko urugo rwasenyuka ariko yagiye kwirota uruvu rugo rusenyutse kurota inzoka irimo kugenda muri fondasiyo y'inzu niba wubatse urugo rwawe rugiye gusenyuka mana igutabare ikugirire neza hanyuma kuba turyamanye n'umugabo wawe cyangwa umugore wawe ukabona hindutse inzoka cyangwa ikindi gisimba ibaze kuba uryamanye n'umugabo wawe cyangwa umugore wawe ukajya kubona ukabona mu nzozi uryamanye n'igisimba hanyuma aho twari tugeze twavuga kurota uryamanye n'umugabo wawe cyangwa umugore wawe ukabona hindutse inzoka cyangwa agahinduka ikindi gisimba agahinduka ingwe agahinduka intare bisobanuye ko mu rugo rwanyu dayimoni yamaze kwinjizamo ikinyoma
yamaze kwinjizamo ikinyoma. Kandi kino kinyoma ni hatabaho gusenga. Kizakura kigere ku rwego kirusenye. Imana igutabare niba umaze iminsi ubirota cyangwa warigeze kubirota. Hanyuma kurotera umuntu yapfuye bifite ubusobanuro bubiri. Niba adakijijwe ni umwuka w'urupfu muriho nyine. Exactly, ni umwuka w'urupfu. Kabiri, niba akijijwe ashobora kuba atari urupfu rwa nyarwo rwo kuva mu mubiri, ari ukugwa. Kuko iyo umukristo yaguye n'ubundi mu buryo bw'umwuka bihwanye no gupfa. Ni gihe waroteye umuntu yapfuye. Kurota uri mu modoka yuzuye abantu ukabona irohamye mu kiraro cyangwa mu mazi ukavamo ntacyo ubaye, bisobanuye ku Imana iba igiye kukuvana muri karande ziwanyu ikakubohora. Icyo ukora ni ugusengera bene wanyu basigayeyo. Si uko hari impanuka igiye kubaho ukazarokokamo wenyine, ahubwo bisobanuye ko Imana ikurokoye ikuvanye muri karande ziwanyu zo mu muryango w'iwanyu. Hanyuma kurota imbwa ikuruma bisobanuye umwuka w'ubusambanyi, cyangwa se no kurota uragiye ihene bisobanuye umwuka w'ubuhehesi. Hanyuma kurota imvura nyinshi ikunyagira ukabona imivu iragutembana, cyangwa se ukabona hani kunyagiriye ubuze n'umuntu n'umwe waza ngo agutwikire ikakunyagira ikagucikiraho. Bifite ubusobanuro bubiri. Icya mbere, igihe ubonye imvura ikunyagira ikagucikiraho nta muntu ukugiriye impuhwe ngo azagutwikire, bisobanuye ko ugomba guhura n'ikigeragezo uzirwariza ku buryo abantu bose bazagutera umugongo. Nta muntu uzagufasha muri icyo kigeragezo, ni wowe gusa n'Imana tu. Shika musenge. Hanyuma igihe ubona iyo mvura ikunyagira ariko ukabona ya mivu yayo iragutembanya, bisobanuye ko niba usenga ikigeragezo urimo kigiye kukugusha, ugiye kunanirwa kwihangana. Imana igutabare kandi kurengere. Hanyuma kurota ubona umuntu aza akaguha umutaka, bisobanuye ko Imana iba igushyizeho uburinzi bukomeye. Numvaga mfite akabazo k'amasiko nshaka kubaza. Yego. Hari ukuntu abantu benshi usanga bakunze kurota inzozi. Impamvu nakunze kuzigarukaho nuko mba numva zisa naho ziteye ubwoba. Yes. Tuvuge nk'urugero, ugasanga urose nk'inka iri kukwica. Ugasanga urose nk'inka iri kukwica cyangwa imbwa ziri kukwirukankana. Ukabirota rimwe, ukabirota kabiri. Biriya bintu bihurira hehe n'ubuzima busanzwe? Ibyo iby'imbwa nabisobanuye ko ni umwuka w'ubusambanyi. Hari umwana w'umukobwa yanyumvise ndi kuzisobanura kuri radio. Hanyuma ko akunda abantu baba benshi bahamagara ari benshi. Ampamagara umunsi wa mbere arambura. Ampamagara umunsi wa kabiri arambura. Abantu babaye benshi. Noneho ku munsi wa gatatu ajya gusura, yagira ngo musobanure za nzozi zo kurota uribwa n'imbwa. Ajya gusura uwari fiance we ngo bapangaga ubukwe. Agezeyo icyamubayeho, umwe yitaga fiance we yamusabye ko baryamana kuko umukobwa yubahaga Imana arabyanga, amufata ku ngufu. Icyavuyemo, yamuteye inda na SIDA icyarimwe. Izina rya Yesu. Wabyumvise? Noneho hampamagariye tuvuganye, ampamagara afite amarira menshi. Arambwira ati iyo nkubona inzozi narose ukazinsobanurira ntago mba ndi mu ngaruka. Wabyumvise? Biteye ubwoba. Niyo mpamvu rero dusaba abantu kugira ngo niba hari umuntu ubirota wikwigira uwahatari. Senga niba wumva imbaraga zawe mu masengesho ari nkeya, ashaka abantu bagufashe gusenga. Izo kurota wicwa n'inka, ngiye nibyigeze kumbaho. Ndota inka ifite amahembe asongoye, inyirukankaho, inyitendekaho, nurira igiti, amahembe yayo aba maremare, nkajya numva igiye kuyankozaho.
ndasimbuka ngwa mu kindi nacyo ishaka kungeza amahembe muri iyo minsi nahise ndwara abantu bwo yanka barimo barayireba barayishungereye nta n'umuntu ushaka kuyinkiza yego nahise ndwara ndarwara ndaremba nenda nko gupfa none ikintu gitangaje nivuje mu mavurira atatu bitasobanukirwa ko ari bya biti nuririragamo gukira bikanga ndi kuyihunga none icyakurikiyeho nuko mu ivuriro rya gatatu baramvuye noneho ba bantu nabonaga bazengurutse yanka banze kuza kuyinkiza kandi nabonaga bafite ubushobozi mu rusengero nasengeragamo nari mwarimu mu itorero yego namaze ukwezi n'igice hafi amezi abiri ndwaye nasuwe n'umuntu umwe gusa uri mwarimu w'itorero ndi mwarimu mu rusengero mu kujya gukira nakize nsuwe n'umuntu umwe gusa cyakigerageza umuntu yirwariza bivuga ngo niba uroti inka z'amahembe mare mare ziza zikwica ni ikigerageza ugiye guhura nacyo cyangwa se uhagazemo hanyuma aho bitandukaniye no kuroti inka z'amahembe zidafite amahembe hari ukuntu uroti inka z'inkungu nziza zimishishe uziragiye cyangwa uri kuzikama inka z'amahembe zitandukanye n'inka z'inkungu inka z'inkungu yuro turi kuzikama cyangwa ubona uziragiye ubona zishishe zimeze neza numugisha imana bigiye kuguha urumva ko bitandukanye na zimwe z'amahembe zikwitendekaho zishaka kukwica yes bivuze ngo paste usobanuje inzozi umuntu utabizi neza cyangwa udafite umuko kuzisobanura ntashaka kugutera ubwo bugahahamuka yana gukonfizinga nyine huga akakubwira ati mu gitondo uraba wapfuye ntabwo babyoroshye cyane hanyuma byumvikane ko kurota umuntu aza akakwambika costume nziza bisobanuye ko ubugiye guhabwa icyubahiro ubugiye guhabwa icyubahiro hari icyubahiro Imana ibigiye kuguterekamo kurota wicaye ku ntebe ukabona utembagaye ukagwana nayo bisobanuye ko niba hari akazi wakoraga hari ahantu wakuraga umugisha iyo soko igiye gufungika akazi kagiye guhagarara kurota wicaye ku ifarashi yihuta bisobanuye ubutabazi bwihuse ugiye guhabwa n'Imana kurota urwana n'ingwe n'umudayimoni w'umujinya w'umurandura nzuzi Imana ishaka ko wihana ndashaka ko dusenga Imana ibaho umugisha tuzakomeza n'ubundi busobanuro bw'inzozi bundi kuko ni byinshi kandi ibyo wumva tutavuze hano muri busobanuro dutanze ubyandike muri comment nitugaruka tuzabiheraho ibyifuzo ngiye gusengera abantu bafite umwuka w'icyangiro abantu satani yashyizeho umwuka w'icyangiro abantu bakakwanga nta mpamvu kabiri abantu satani yashyizeho umwuka wo kubeshywa gahura uhura n'abantu baguha amapromese ariko bakakubeshya Imana igukureho umwuka abantu bafite igikundiro cy'abadayimoni ugukunze wese akagukundira ko musambana akagukundira ko muryamana akagukundira kuguprofit icyo ni igikundiro cy'abadayimoni umwuka w'uruzerero ukureho umwuka w'uruzerero abantu bimvaho umwuka w'urupfu kandi nta gahunda yo kwiyahura bafite Imana igukureho umwuka wo gukenyuka abantu base bazengerejwe n'abagabo b'ijoro cyangwa n'abagore b'ijoro Imana igukureho uwo mwuka imbaraga z'igikomere Imana igukize imbaraga z'igikomere ibikomere watewe n'abantu utatekerezaga ko bashobora gukomeretsa umutima wawe uyu munsi ukaba waratakarije icyizere abantu bose kubera ibikomere ndashaka ko dusenga Imana ibohora umutima wawe Imana yongere igire ikintu ikora isanasana hasenyutse iguhuze n'abantu b'umumaro igukureho inshuti za feke Imana yagura imbago zawe niba waraguye Imana ikubyutse niba utarakizwe Imana iguhagakiza niba hari imyuka mu muryango ikugendaho Imana ikuzure yongere gusubize ku rufatiro rukwiriye mu izina rya Yesu Mana ndagushimiye ngo haye icyubahiro kuri Imana igira neza mpesheje umugisha umuntu wese warudukurikiranye iri jambo aho rizagera umuntu wese rizageraho rizamubera umuti rimwomore
rimukize rimuzure rimwubake rimuhagarike ku rufatiro rwawe rukwiriye kandi tuzabona amashimwe y'abantu benshi batabariwe muri iri jambo no muri ubu buhamya urakoze kubikoze urakoze kutugiriye neza byose tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo amen amen, amen.